Stop saying I love you. Ugiye guca akavuyo mu nkundo koko. Stop saying I love you. Rekeraho kuvuga ngo I love you. Rekeraho kuvuga ngo ndagukunda. Duca akavuyo. Kora subscribe duca akavuyo. Ugiye kugeranya urukundo ubamo n'urukundo rwanyarwo ngiye kukubwira. Uzambwira ujye muri comment umbwire ngo urukundo mbona mfite ndumva rudahuye n'urwo uvuga pe. Kuri 6 TV dukomeze nikora utuntu twanjye. Stop saying I love you. Rekeraho kuvuga ngo ndagukunda, kubwira umuntu ngo ndagukunda. Seriously, it's the most misused phrase on earth. Nukuri ntakubeshye iri jambo riri mu magambo abantu benshi bavuga nabi bakoresha nabi. It's a nice thing to say to someone, but tell me. Ni ikintu cyiza cyo kubwira umuntu ariko ngaho mbabarira mbwira. Do you mean it? Ese iyo bivuga ubukomeje. A lot of people say it because it's convenient, but Kantu gasubiremo. seriously, it's the most misused phrase on earth. Nukuri ntababeshye n'iryo jambo rikoreshwa ahantu hatarahanyaho kwisi. It's a nice thing to say to someone, but tell me. Ni byiza kubibwira umuntu nyine wumva byumvikana neza ariko Mean it? ese ubukomeje. Do you mean it? A lot of people say it because it's convenient, but tell me. Abantu benshi bakunda kubivuga ko bumva ari agasirimu kameze neza bumva karyoshye ariko se Do you really mean it? uba ukomeje iyo ubwiye umuntu ngo ndagukunda. A reporter asked an elderly couple, Umunyamakuru yabajije couple y'abantu bari bashaje, how did you manage to stay together for 65 years? ese ni gute mwagerageje kubana imyaka isaga 35 mudatandukanye? The woman's reply blew me away. Ukuntu umugore yashubije ko byantunguye, She said, yaravuze we were born in a time when if something was broken, we would fix it. yaramubwiye ngo twavutse mu gihe neza iyo hagiraga ikintu cyangirika ikintu kigende neza twabashaga kuba twabifixinga nyine bigasubira mu buryo, Not just throw apana kubirekeraho ngaho ngo uterere it away. Hearing her words made me pause for a second. ayo magambo narayumvishe ndangije nshishika akanya gato amasegonda. No, more than just a second, because Aya, most people call love today ikintu byamfashije kubona nuko ikintu abantu b'iki gihe bita urukundo isn't love at all. ntabwo ari urukundo rwa nyarwo, It's possession. ahubwo ni ubutunzi. And not to be a cynic, but I feel most people in our generation just don't know the difference. So if you're confused, then stop saying I love you. Uretse kwikina nanjye wenda nshobora kuba ntabizi ariko abantu benshi bo muri ino generasiyo yacu ntabwo bazi gutandukanya urukundo n'ubutunzi. Rero rekera kubwira umuntu ngo ndagukunda uzi kudakomeje. Don't even fix your lips to make the sound. Winatekereza kubumbura umunwa wawe ngo uvuge iryo jambo. You want to know the difference between love and possession? Ese ushaka kumenya icyo twita urukundo n'ibyo bintu mubamo bita ubutunzi? Well, stay tuned as I break it down. Guma hamwe tukurabure koko tubabwire ukuri. Contrary Kora subscribe bitandukanye neza n'ibyo abantu benshi bizera. belief, truly. Hanyuma unatera comment unatubwire niba koko urukundo ubamo ugereranyije n'ibintu ugiye kumva ari rwo rukundo rwa nyarwo cyangwa se barakubeshye. Ex banye ndabashuhuje. It's not blind. Bitandukanye nuko abandi bantu bizera bavuga ngo urukundo ni impumyi. It has 20/20 vision. Urukundo rureba 20/20. And a loving relationship is not 50/50 either. Urukundo rwa nyarwo ntabwo ari ukuvuga ngo ni 50/50. It is 100/100. Ahubwo ni 100%. Aka kantu kumve neza. A total commitment. Ubufatanye 100%. Ntabwo ari ukuvuga ngo muragabana 50%, undi atwara 50%. Ni 100%. It's not a trade or a balancing act. Nta nubwo ari ukuvuga ngo ni ubucuruzi cyangwa se ngo ni amasezerano yo kuringaniza. It is all chips on the table, your whole heart, and that Ni ugushyira umutima wawe mu bintu ukora, umutima wawe wose ukawushyiramo, nta kuvuga ngo 50/50. do not fall into the trappings. Ntuzigere ugwa mu iyi mitego. Love says, I want you to be happy. Iyo umuntu ugukunda ashaka ko akubwira ikintu kikubaka, arakubwira ngo ndashaka ko wishima. Possession Ariko urwo rukundo mwemwe mu bita ubutunzi says, I want you to make arakubwira ngo nshaka ko wo gutuma me nishima. happy. Because possession is actually the opposite of love. It's Kubera ko nyine izo nkundo mubamo cyangwa se ibyo twita ubutunzi
iyo ni opposite cyangwa se ni itandukaniro ry'urwo rukundo rwa nyarwo nshaka kuvuga. Other name is addiction. Kubera ko nyine ibyo ngibyo bita ubutunzi, irindi zina ryabyo ni addiction. Love has an alias too. It goes by understanding and commitment. Kuko iyo umuntu mukundana arakumva mugafatanya. See why possession says me? Mu gihe ubutunzi bwo buvuga njyewe, love says we. Urukundo ruvuga twebwe. Possession is a cage, love is the sea. Ibyo twita ubutunzi byo usanga ari nka cage umuntu afungiranyemo, ariko urukundo usanga ari ikintu kigari kiruta n'inyanja. Possession wants to control. Mu gihe umuntu mukundana kubera amafaranga aba ashaka kugira ngo akontorore, love wants to free. Ariko urukundo rwo nta control izamo, ahubwo ni ukujya mu rukundo uri free, umeze neza, nta muntu uri guhatiriza. Possession wants to be calm, love wants to be. Possession keeps receipts to remember its good deeds. Mu rukundo rero izo nkundo mubamo ho umeze nkaho ubusabwa utuntu tw'udusheke, utuntu nishyuye, uturisipti. Love does not keep score. Kugira ngo nyine ugaragaza ko wakoze neza. Mu rukundo rurimo ubutunzi nuko bimeze, ariko urukundo rwa nyarwo remembers we are on the same team. Ntabwo urukundo rujya rwibuka ibintu wakoze kugira ngo ushimirwe. Possession hardens the heart. Iyo uri muri urwo rukundo rwo mufite usanga ufite umutima wakomeye. Love softens it. Mu gihe iyo uri mu rukundo usanga umutima wawe waroroshye. Possession picks a flower out of the ground, but love waters it. Iyo possession ndi kuvuga ndi kugenda ngarukaho cyo urwo rukundo ho usanga niba rurabo ruteye mu butaka rurarandura, mu gihe nyamara urukundo rwa nyarwo rwo rufata rwa rurabo rwenda kuma rukaruvomera. Possession wants to hide. Umuntu umukundana urwo rukundo ndi kuvuga rwo mufite ndaza kurwita ubutunzi. The heart. Love softens it. Possession picks a flower out of the ground, but love waters it. Possession wants to hide. Umuntu mukundana urwo rukundo ndi bwite ubutunzi abashaka kubihisha. Love is vulnerable and exposed. Urukundo rwo ruragaragara hanze, abantu barabibona. Sees the body. Kubera ko ibyo twita ubutunzi areba umubiri, umuntu utagukunda areba umubiri. Love sees the soul. Ariko urukundo rureba ubugingo, rureba umutima. Love trusts the process. Urukundo rwizera uburyo ibintu binyuramo. Possession controls the direction. Ariko ibyo ngibyo twita ubutunzi byo biba bishaka gukontorora umuntu. Nicishwa haninyuzwa. Wants to win the argument. Muri urwo rukundo ndi kuvuga rwo mufite, kandi iyo ugiranye ikibazo n'umuntu abashaka kugira ngo akwereke ko ari we watsinze, nyine uri mu mufite. Desires to win connection. Mu gihe urukundo rwo ni ukugira ngo mwumvikane, murebe ngo ninde uri mu mufite. Possession is filled with darkness. Urwo rukundo rundi rwo mufite kandi ndi kuvuga ubusanga ari umwijima gusa harimo ibintu bidasobanutse. Mu gihe urukundo haba harimo sunlight, haba harimo akanyamuneza, urumuri, mumeze neza cyane. With sunlight, possession says who's right. Ubutunzi muba mwibaza ngo se ninde uri mukuri hano. Says what's right. Mu gihe urukundo rero rwibaza ngo ni ikihe cyanyacyo cy'ukuri. Love is not sweaty palms or a pounding heart. No, it's more of a calm explosion. Possession destroys those who touch it. Love heals all who hope. Mu butunzi rero umuntu wagiye mu rukundo rw'ubutunzi, iyo ugenzemo nabi ubigwamo, ariko mu rukundo iyo bitagenze neza byibura bakurema n'agatima. Possession is counterfeit. Love is the only truth. Urukundo cyangwa ubutunzi ahantu bitandukanye. Nanone ubutunzi ubusanga ari ukwiharira, mu gihe urukundo ni ugufatanya. Possession fades away. Love is forever. Urwo rukundo ndi gushaka kuvuga nakomeje kwita amafaranga rwo rurangira, ariko urukundo rwo ruraramba. Urukundo rwa nyarwo ruraramba. It is absolute. Kuko rwo ruba ari 100%. Nothing is perfect. Nta kintu cyiza. Even love needs to be fed a daily dose of forgiveness, understanding, not just those. Nk'urukundo, kubera ko mu rukundo iyo bitagenze neza, kubabarira, kwihanganira ibintu, kumva ibintu, ibyo bintu byo biba bihari. Words said. So are you willing to persevere through tough times and choose love every single day? Are you willing to fix things that are broken, not just throw them? Rero mu rukundo
kugira ngo uzabone ko urukundo ibyo bintu bikora nuko byibuze mu gihe hari ikintu kibaye kitari cyiza aho kugira ngo mufate ibintu mu biterereyo byibura mama mufite umutima wo kugira ngo mwe mwabifixinga bigaruke ku murongo. If you said yes, rero niba wumva ibyo bintu mvuze ariko bumeze, I promise your love will last urukundo rwawe ruzamara igihe kinini. Niba atari ko bimeze, lifetime, waragose. and every day will feel brand new. Kandi mu gihe uri mu rukundo ufite iyo myumvire mvuze, urukundo rwawe ruzahora wumva ari rushyashya buri munsi buri munsi. Just do me one favor. Ikintu nshaka ko nkorera rero ni kimwe gusa. Please respect the word love Ndashaka kuba ijambo urukundo, and say it only to those kandi ibyo bintu bibwire you truly do. abantu ukunda bya nyabyo, atari bya bindi mwigize by'i Kigali. Isi mukecuru baje gukura arasaza, sheri atanaba nawe wabimbwiye utambeye. Gafoto ka mukecuru bakiri bato, sheri ndumva ari sawa. Nyuma y'ino nkuru utakoze subscribe wawe warasigaye, uraza kutubwira muri comment ese wowe ibyo bintu ubona byujuje tuvuze cyangwa nawe uri w'i Kigali.